akira gukizwa n'Imana, akira gukizwa n'Imana, akira kubohorwa n'Imana. Sister, aho wazingiwe Imana iravuze ngo irabyanze. Urwo ruzingo rukuvuyeho, urwo ruzingo rurugeyeyo, izo mbaraga zirahunze, ubwo butware bw'umwijima burahunze. Amaboko y'Imana akoze ibidasanzwe, akoze ibintu bikomeye. Amaboko y'Imana akoze ibintu by'imbaraga. Amaboko y'Imana aguhaye ubutabera butandukanye n'ubw'isi itanga. Aho wagejeje ibyawe hose nta wabyumvise, abaturanyi wabwiye kurengana nta wabyumvise, ariko Imana imanuwe no kurengana, kurenganura abarengana, kurenganura abarengana. Dore Imana ku igikombe cy'ibidandabiranya mu biganza byawe, de copere aselevana monestance, igishyize mu biganza by'abakurenganyaga. Niko Imana ivuze. De pidistango tikisi benevo de rose fonema igunihore da shetevo. Urakoze Yesu. Dore marayika arimo aramanyagura umutsima ahereza abantu. Nimwakira imbaraga zibasindagiza zikabarenza iminsi mibi. Imana iramwenga itanze imbaraga z'ikindi gihe. Imana tira sefobe, Imana itanze imbaraga z'ikindi gihe. Ikindi gihe ntabwo ukizi, wowe niba utabyemera byibura, ariko ikindi gihe kijya kibaho. Imbaraga z'ikindi gihe, icyago kikaza kikakwemeza mu kindi gihe. Ubuntu n'amahoro biva ku mwami wacu Yesu bibane namwe mwese bakundwa muri Kristo Yesu, ubwoko bw'Imana, torero ry'Imana. Imana ihimbazwe cyane. Ndagarutse nanone kandi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, umwana w'intama w'Imana. Uyu munsi cyangwa se uyu mwanya ntibisanzwe, tugiye gutangira dusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana ni ubuzima, ijambo ry'Imana ni imbaraga, ijambo ry'Imana ni umutsima utera imbaraga, kandi ni inyundo, ni inkota. Ndagira ngo rero turisome kandi ridufashe muri uyu mwanya. Ntangiye soma ijambo ry'Imana mbere y'ibindi byose. Turasoma Yobu, turasoma Yobu ibice 42, hanyuma dusome ku murongo wa 17. Haravuze ngo nuko Yobu apfa ashaje ageze mu zabukuru. Nzanye message ivuga ngo umwuka ugukenyura nubwo wari uhari, Imana irawirukanye, uzatabara uko ushaje. Uzarya ingoma Satani adashaka ko urya. Nziye mu mavuta avuga ngo ibyari kuguhitana Yesu abyambuye imbaraga. Nje mu mwuka uvuga ngo ibyari kukunyaga ubutware Yesu abinyaza ubutware. Bwana Yesu asifuwe sana. Nzanye umwuka uvuga ngo ibyo watuweho bibi Yesu abigukuyeho. Ndahanura muri iri jambo. Nzanye umwuka uvuga ngo iterambere ryawe ryatsikamiwe, Imana igukuyeho gutsikamirwa. Byizere uvuge ngo amin. Nzanye umwuka uvuga ngo wari kukwirukana mu kazi, n'uwari kugusimbura, Imana irabyanze. Ntabwo nzawuherera, ariko ndimo ndavugana nawe. Dilipa alozeva, indwara bakoherereje iyizanye yari igiye kukumerera nabi. Nzanye umwuka uvuga ngo urutoki rukomeye rw'Imana rurahakanye ngo ntabwo uri bupfe, rurahakanye ngo ntabwo iyo ndwara iri buguhitane. Repeat or no. Nzanye umwuka uvuga ngo hanyuma y'ibyo wanyuzemo byose bimeze nk'ibyayo cyangwa se bisa n'ibyayo, Yesu aragushumbishije, akwambuye imirimo y'umwijima n'uburetwa. Warasabwe. Imana yamubwiye ngo abera basabwe. Abera basabwe, ariko nzanye umwuka uvuga ngo Yesu azamuye ibendera ryo kunesha. Dore ibendera ya Yesu iramanitswe, nguyu araje ahuruye atyo ngo atabarabe. Ati yewe ndaje nimukomere. Ingabo za Satani zirakomeye. Tudafite umwami Yesu uzaduhindura, ariko ubwo dufite umwami Yesu
turazangiye ntibikunze ntibikunda abana b'Imana tubikiye ibanga hari uruhisho twahishiwe na Yesu. Hari umuririmbyi wavuze ngo babona imvura igwa mu mirima ya twese rimwe na rimwe sometime bakaturusha no kweza. Bamwe bakagaburira ibisimba n'inyamaswa ariko wowe imbabura imanitse ariko ibyawe saho bicira. Hari igitondo kurira kwaba kwarariye umuntu ariko mu gitondo impundu zikagira gute zikavuga. Ufunguye iki kiganiro ari mu gitondo uzokanye n'imbaraga z'Imana. Ugifunguye muri pause mu kazi imbaraga z'Imana zikomeye zivuganye nawe ngo hari umwuka mubi Imana ikurinze. Ntabwo nzi uwo ari wo. Bari bateranije utuntu n'utundi Imana ishenye inama yabo. Soma Yesaya ibice 7 umurongo wa 7 wumva ukundi Yesu akubwiye. Yesaya ibice 7 umurongo wa 7. Yesaya n'umuhanuzi w'Imana yitwa Yesaya yahanuye mu gihe gikomeye ku ngoma y'umwami wari utamumereye neza wamutegekaga ibyahanura n'ibyo adahanura. Ku ngoma y'umwami Uziya ntabwo byari byoroheye Yesaya ariko kandi yarahanuye arahanura arongera arahanura. Yesaya ibice 7 umurongo wa 7 wahageze tuhasome. Havuze ngo iki? Haravuze ngo ariko Uwiteka Imana iravuze ngo iravuze ngo imigambi yabo tizahama kandi ntizasohora. BLOS Edom. Hari imigambi itacyemeye. Hari amahembe bagutuma ntabwo bikunze. Imana irabyanze. Maze iminota 5 ndimo nkubwira ibintu na n'ubu utarumva neza na n'ubu utarakurura neza. Urasabwa kwizera, urasabwa kumva, urasabwa gutega amatwi, urasabwa gukurikirana ibi bintu kugira ku musozo. Imigambi yabo y'abadayimoni ya Satani ntizahama ku buzima bwawe. Bari bafite imigambi yo gutwara ubwenge bw'abana bawe. Ndavuze ngo Imana irantumye ngo imigambi yabo ntabwo izahama kandi ntizasohora. Barabigambiriye isoni zizakomanga. Ntabwo Imana izazibuza gukomanga ariko nubwo zakomanga Imana izangiye ko zinjira izimye karibu. Bazaterana ariko sige zaba mbagize gute mbateranira. Inama z'abadayimoni Imana izazitataniriza mu nzira 7. Ayiwe yega abantu n'abadayimoni na Satani bajya bacura imigambi ariko Imana ikayisenya. Si rimwe si kabiri. Nejo bundi Imana yaragukijije yarakuramiye. Urabyibutse se mama bagutegera kunda ukabyara umwana muzima nawe ugataha uri muzima? Urabyibutse muvandimwe bavuga ngo ugomba kuborera hariya nyuma y'inkuta zitabona? Imana ikavuga ngo no, uzabaho widegemza ugenda kandi umeze neza. Imigambi the lost for a now yabo tabwo izahama. N'umwanya wo kumva ijambo ryiza ry'Imana kandi ribohora. Abantu Imana iri kumwira lepe muri jambo irimo iravuga ko hari imigambi itagihamye. Kubera iki imigambi itazahama? Reka turebe impamvu iyi migambi itazahama. Turabisanga muri Yesaya, turabisanga muri Zaburi y'umugabo witwa David, Zaburi ya Dawidi. Turayisanga muri Zaburi ya 91. Tugiye kureba impamvu iyi migambi itazahama. Reka tuyirebe. Mfasha tuyirebe. Uri kuyireba? Mfasha tuyirebe. Reka tugashaka 9 hashake nta kintu bitwaye. Shaka nta kintu bitwaye. Wabonye n'umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana. Umva ukuntu havuze niba utarahabona. Ku murongo Zaburi 91 iyo uhereye ku murongo wa mbere cyangwa se reka duhere ku murongo wa 2. Haravuze ngo Mana umva gutaka kwanjye. Sorry ntabwo ariho. Nari mbonye shatsi ya 61.
91 sorry 91 iravuze ngo ku murongo wa mbere uba mu rwihisho rw'isumba byose batumye imigambi isanga uri mu rwihisho rw'isumba byose batumye ibintu ariko bisanzwe uri mu mababa y'Imana ayiwe mbega ibintu bikomeye ngo azahama mu gicu ibintu bishaka kuguterura mu gicucu cy'ishobora byose Imana irabyangiye Imana ntibyemereye ko biguterura mu gicucu cy'ishobora byose umva ukuntu aba bantu bahora babwira Imana ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye uri igihome niyo twabigira ikivugo ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye uri igihome cyanjye uri ingabo inkingira kuko ari uzagukiza ikigoye cy'umugoyi na mugigirimbura nimuvuge ngo guma hanyuma ku murongo wa 5 haravuze ngo igiteye ubwoba cyane injoro ntikizagutinyisha azakubundikiza moya ye uzajya uhungira munsi y'amababa ye mbega byiza mbega ijambo ryiza mbega ijambo ribohora mbega ijambo rikiza imitima mbega ijambo ribatura mbega ijambo ritanga ubuzima mbega ijambo ritanga imbaraga mbega ijambo ritanga ubutware mbega ijambo rifite ubushobozi mbega ijambo ribohoye abantu mbega ijambo riguhagurukije ku gisasiro mbega ijambo riguteye ibyiringiro na motivasiyo yo gukomeza kujya imbere mbega ijambo riguhaye ihumure mbega ijambo ritumye winjizwa aho utari kuzinjira mbega ijambo ritumye uhabwa imbaraga zimira izindi mbaraga muri iki gihe dukeneye imbaraga zimira izindi mbaraga umwami abane n'abera umwami akwishimire umwami agendane nawe umwami ayobora intambwe z'ibirenge byawe umwami agutegekera abamarayika bakurinda muri kino gihe ingabo za Yesu zimanurwe no kukurwanirira intambara uzi ndetse n'izo utazi nshuti yanjye uko wazindutse ujya mu kazi hari uwakarabye nawe azinduka avuga ngo agiye gushakisha uburyo yahitana ubuzima bwawe ariko ndagira ngo mvuge ko uyu mwanya Imana yabyanze Yobu ngo apfa ashaje atabaruka ashaje atabaruka akuze nubwo ibizamugerageje ari byinshi Bibiliya iravuze ngo yagize iherezo ryiza apfa ashaje apfa yariye apfa yanyweye apfa ameze neza kandi apfa igihe cye kigeze ibizari kuguhitana natangiye nkubwira ngo ntabwo bikiguhitanye imigambi yacuriwe mu mwijima aho utari ntabwo ikigukozeho ndavugana nawe aho uri mu gihugu cya Canada ndavugana nawe aho uri muri Europe ndavugana nawe aho uri muri Belgique ndavugana nawe aho uri muri Oman ndavugana nawe aho uri muri Ethiopia ndavugana nawe aho uri Saudi Arabia ndavugana nawe aho uri Tanzania Uganda Kenya Burundi ndavugana nawe aho uri mu gihugu cy'u Rwanda ndavugana nawe aho uri Mozambique ndavugana nawe aho uri mu gihugu by'Ubushinwa ndavugana nawe aho uri muri Amerika Latini unyumva wumva runo rurimi tuvuga iyo manuka yateguwe ikuvuye imbere uwo mudayimoni wari guhitana umwana wawe Imana iramwirukanye izo mbaraga zakurwanyaga Imana irazirwanije izikubitiye mu mifungo dopi tasango nyitabango amina izo mbaraga zigusubiza inyuma zishaka uzapfira mu butindi n'ubukene Imana irabyanze iravuze ngo no hari imbaraga zikurinze zipfunyike mu cy'Imana yakuvuzeho hari icyo wambwiye Mana oh haleluya hari icyo wabwiye mwene data uri Imana isohoza isezerano uri Imana irinda umuntu ukamurindira munsi y'ukuboko kwa umva ukuntu Imana imanuye message ayiwe ngiye kubona mbona ikiganza kirambuwe ku bantu mbona buri wese ari gukorwa ku mutwe Imana irambwira ngo hari imbaraga z'abadayimoni bari bararwaje abantu imitwe idakira akira gukizwa n'Imana akira gukizwa n'Imana akira kubohorwa n'Imana sister aho wazingiwe Imana iravuze ngo irabyanze urwo ruzingo rukuvuyeho urwo ruzingo rurugeyeyo izo mbaraga zirahunze ubwo butware bw'umwijima burahunze amaboko y'Imana
akoze ibidasanzwe, akoze ibintu bikomeye. Amaboko y'Imana akoze ibintu by'imbaraga. Amaboko y'Imana aguhaye ubutabera butandukanye n'ubw'isi itanga. Aho wagejeje ibyawe hose nta wabyumvise, abaturanyi wabwiye kurengana nta wabyumvise, ariko Imana imanuwe no kurenganura abarengana. Dore Imana ikuye igikombe cy'ibidandabiranya mu biganza byawe. De copela selevana monestance igishyize mu biganza by'abakurenganyaga. Niko Imana ivuze. De pidistan ngo tikisi benevo de rose fonema iguni hole da chetevo. Urakoze Yesu. Dore marayika arimo aramanyagura umutsima ahereza abantu. Nimwakira imbaraga zibasindagiza zikabarenza iminsi mibi. Imana iramwenga itanze imbaraga z'ikindi gihe. Imana tira sefobe. Imana itanze imbaraga z'ikindi gihe. Ikindi gihe ntabwo ukizi, wowe niba utabyemera byibura, ariko ikindi gihe kijya kibaho. Imbaraga z'ikindi gihe, icyago kikaza kikakwemeza mu kindi gihe. Umwami agirire neza itorero ry'Imana. Umwami yite ku bantu b'Imana. Tugiye gufata umwanya dusenge. Icyari kindi ku mutima nicyo umwami yarampaye. Wowe ubyumvise ubifata uko ubyumva neza cyangwa nabi, ariko ndakubwiye ngo Imana irambwiye niba ubyizeye ngo uzatabaruka ushaje. Ndagusuje wowe uri ahantu hatandukanye, kandi ndagusuje wowe uri mu mujyi uwo ari wo wose utandukanye muri iyi si, mu bihugu byose. Abashuti banjye muri mu bihugu bitandukanye, umwami abaha umugisha, umwami abishimire, umwami abane namwe, umwami abakomeze, umwami abagurire imbago. Ndabasuje abashiki banjye, babyeyi, bagabo, badamu, namwe rubyiruko, ndabasuje kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Hariho ibintu byinshi biri gucalenjinga abera, ariko kandi ndagira ngo mbabwire ko itorero rya Kristo cyangwa se ubuntu bwa Kristo buracyari ku bantu b'Imana. Ijisho ry'Imana ntirirava ku bakiranutsi, riracyari ku bakiranutsi. Fada, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, umwana w'intama w'Imana, ise w'umwami wacu Yesu Sabaoti, Yesu Jesus, uri mwiza, ubereye mwiza, bagutegereje bose. Ndasengera uyu muntu wagendanaga amajwi y'iterabwoba ry'abadayimoni ngo azapfa ntazisazira, uyu mwanya ndatura ko azabaho mu izina rya Yesu. Mu minota utanze ndimura umusozi w'ikinyoma cy'abadayimoni kigendera mu matwi y'abera, kizeza abantu ko Satani abafite ubutware. No, turabyiyambuye, turi abana b'Imana, ntidutsindwa mu ntambara izo arizo zose. Duhawe imbaraga n'ubuntu bwa Kristo budasanzwe, dutegekesheje umwuka w'imbaraga z'Imana, kugira ngo uyu mwuka atugenderere kandi azahure buri muntu wese, amuhe ubutware. Udusezeranije kuba mu ihema no mu butware bw'isumba byose. Udusezeranije kubana nawe. Turabyizeye Papa, turabyizeye Father, turabyizeye Jesus, turabyizeye Jehova. Turasengera abarwayi nibakizwe n'imbaraga zabo. Turasengera abarushye n'abaremerewe bagusangura baravura. Turasengera abadafite icyerekezo cy'ubuzima bahabwa icyerekezo. Turasengera abatizera ngo bizere ijambo ry'ibohora ry'Imana. Kubwiza imbuga nkoranyambaga hakijijwe abantu batagira ingano kubwo kumva umuburo n'ijambo ryawe. Wavuze ko tuzabwiriza isi n'amahanga. Uyu munsi ntituri kubwiriza aha hantu gusa twicaye, ahubwo turavuga ubutumwa bwiza buri kwaguka mu mihana itandukanye, kugira ngo dutebutse ubwami bwawe buze kandi muri twebwe. Ndasengera uyu muntu wari waracitse imbaraga ahabwe imbaraga. Ndasengera uyu muntu utizeraga yizera ijambo ryawe. Urakoze mwami w'abami, urakoze gitare cy'isungwa n'amahanga, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom. Nawe ubutaha umwami abishimire. Ndabakunda. Mwabanye na Prophet Evode. Amahoro y'Imana abane namwe. Amen.